Banyakubahwa abayobozi b'inzego nkuru z'igihugu cyacu, abayobozi bandi mwese b'izindi nzego muteraniye aha, banyakubahwa bahagarariye ibihugu byanyu n'imiryango mpuzamahanga mu gihugu cyacu, Abanyarwanda mwese mwiriwe neza. Icyaduteranije hano ngira ngo cyasobanutse, aho indahiro zimaze kwakirwa ku bantu batandukanye. Ndi bugerageze kuvuga amagambo make. Icya mbere ni ugushimira abemeye gufata izo nshingano kugira ngo bafatanye n'abandi basanze, bityo dukomeze twubake igihugu cyacu. No ku bahinduriwe imirimo cyangwa bavuye ku mirimo, ubwo birumvikana hari impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere, guhindurirwa imirimo ntabwo ari ukugawa ibyo wakoraga, ahubwo muri rusange ibintu iyo bigenda bihinduka biba bigamije kugira ngo turusheho kuba twajyana n'igihe, cyangwa twakora ibyo dukora mu buryo bundi, cyangwa ariko byose bigamije gutera imbere. Hari n'abava ku mirimo noneho ibyo birumvikana, biterwa n'inshingano baba batarujuje neza. Ngira ngo tubivuze kenshi hano, abantu iyo bakoze neza ibyo bashinzwe birumvikana, ndetse bakwiriye kwishima, ariko bakwiriye no kuba bashimwa kubera ko bujuje inshingano uko bikwiye. Abatujuje inshingano nabo uko bikwiye, kuba bagawa nta gitangaza, niko bikwiye kuba bimeze. Twese ibyo dukora, ngira ngo buriya n'uwikorera nawe afite inshingano yo kwikorera aganisha mu nzira nziza, kugira ngo ibyo akora bimugirire inyungu. Ariko icyo gihe buriya nta nyungu ibaho ku muntu. Ibyo wavanyemo inyungu byashingiye ku kugirira abandi nabi, ntabwo bishoboka. Ushobora kunguka aho abandi bahomba, cyangwa se inyungu wabonye ikaba ikomoka kuko wagiriye abantu nabi. Iyo ntabwo ari inyungu. Rero ndibwira ko biraruhanya nanone, ntabwo bikorwa nk'uko byumvikana. Ubundi kumvikana biroroshye, ariko iyo bigeze mu bikorwa niho bitugora. Ariko iteka twasaba abantu ko twese twagerageza guhora dushaka gukora neza imirimo dushinzwe, bityo bikatugirira inyungu, ariko bikagirira n'abandi inyungu, cyane cyane abo dushinzwe kuba tuyobora.
mu ndahiro mwagize ngira ngo hari ubwo abantu babivuga babinyura hejuru ntibumve neza n'amagambo bariho basubiramo cyangwa basoma. Kiriya bakubwira ngo bivuga ngo ntabwo uzakoresha ububasha wahawe mu nyungu zawe bwite, bivuze iki? Aho rero niho hagoranye kenshi mu bikorwa. Abenshi mu ntege nke, sinzi ko hari intege nke zumvikana ko hari abantu bagira intege nke bikumvikana wakora ikosa, ariko ibindi hari ubwo ababikora bibwira ko ahubwo ari intege nyinshi bagize barusha abandi, bakabikora babiganisha ibyo bakora, bakabiganisha mu nyungu zabo bwite. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, bisubiwemo kenshi buri gihe. Abantu benshi inyungu rusange nizo nziza, nizo zitugirira akamaro, nizo zubaka igihugu, nizo nibyo bizatuma tuva aho turi hatari heza tukagana aheza twifuza nk'igihugu, nk'abanyarwanda bose, byaba ngombwa bishobotse bikagera no ku bandi batari abanyarwanda. Nagira ngo rero gusa nibutse ibyo ngibyo, ariko navuga ko igihugu cyacu kiragenda gitera imbere uko dushoboye, imbaraga zacu uko zingana, ndetse hari n'ubwo gitera imbere ugasanga bisumbye imbaraga zacu. Ni ukuvuga ko abantu baba bitanze, ubundi bakoze rimwe na rimwe ku buryo budasanzwe, cyangwa bakoresheje ibyo bagomba gukoresha ku buryo budasanzwe, ariko niwo muco dukwiriye kuba dufite, ko nta kindi ikibazo cyacu gihura n'imbogamizi nyinshi, hari izo dusanganywe mu gihugu cyacu tugomba guhangana nazo, tugakemura ibibazo bijyanye n'izo mbogamizi. Hari ibibazo bituruka mu baturanyi bihoraho buri munsi, ibyo tugomba guhangana nabyo, ndetse no muri byo tugakomeza tugatera imbere. Hari ibintu bituruka no hirya cyane hatari mu baturanyi, ibyo turabisanganywe, ni amateka, ariko hari n'amateka y'uko dukomeza gutera imbere n'ibyo bihari. ngira ngo rero twakomeza twebwe tukanoza imikorere yacu, tukarushaho gukora neza, tukarushaho gukorana neza, inzego zose uko zibishinzwe, tugakorana n'abandi bahandi. Ntacyo bidutwaye kubahiriza inyungu z'abandi igihe izacu zubahirizwa, nuko bikwiriye kugenda buri gihe cyose. Mwabonye no mu ndahiro twagize, bamwe ntabwo ari bamwe, ni mwese, nabonye mukiri batoya, abenshi ni n'abadamu. Dukwiye gukoresha izo mbaraga ziri aho ngaho mu butoya, abategarugori, nitubihuza ntabwo numva igikwiye kuba kitunanira.
ubwo nitwe tuzaba twinaniwe gusa, ariko ubundi ibyangombwa byose turabifite. Nidukora ku mico, imikorere myiza, imikoranire myiza, dukora tutireba cyane, tureba abanyarwanda dukorera. Ntawe mbujije kwireba, ariko bijye biza bikurikira ko warebye inyungu rusange z'igihugu cyose. Ibyo abantu bireba bikorera, ibyo ntabwo byinjiramo, ntabwo bindeba. Buri muntu wese afite uko akwiye kuba yiyubaka, yiyubaha, yiteza imbere. Ibyo ntabwo ndi bubitindeho. Ibyo ndi butindeho natinzeho ni inyungu rusange z'abanyarwanda dukwiye kudatezukaho mu mirimo tuba twemeye gukora. Ndagira ngo rero mbashimire nanone kandi mbifurize akazi keza, umunsi mwiza, n'amahoro n'ubuzima bwiza mu miryango yanyu. Murakoze.